Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza, inshuti bavandimwe, bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko muri amahoro nk'uko duhora tubibifuriza. Ni nako kandi tubasaba gukanda subscribe cyangwa se s'abonner kuri iyi channel yacu ya Nzuri Market, aho tubagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tububakira amazu meza cyane, tukayabubakira neza bitabahenze kandi vuba. Si ibyo gusa rero, kubera ko tubafasha kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, tukabafasha kuyibyaza umusaruro. Nta mpamvu yo kuvunwa n'inyubako uyubaka cyangwa no gushaka amafaranga yo kuyigura, hanyuma noneho ngo ujye wirirwa unarwana n'abapangayi. Tugane tujye tubigukorera, uvugane na konti yawe mu buryo bwa kinyamwuga. Nk'uko muri kubona rero ku masikirini yanyu, turi kubereka inzu nziza kandi ihendutse. Iyi nzu iragurishwa, iyi nzu iragurishwa amafaranga atari menshi. Ni imwe mu mazu ari ku mafaranga make cyane muri iyi minsi. Murabizi ko bigoye kugira ngo ubone kadasitire iri munsi ya miliyoni 100, ntabwo bisanzwe. Iyi nzu rero iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, mu karere ka Kicukiro, mu murenge wa Kanombe. Iyi nzu iri i Kanombe rwose, hafi cyane, hafi yo kuri segiteri. Tukaba turi kuyigurisha miliyoni 85 zonyine kandi ziri négociable, miliyoni 85 ziganirwaho. Iyi nzu rero ndagira ngo nkubwire yuko ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette ebyiri, ikagira salon, salle à manger ndetse n'igikoni cyiza cyo mu nzu nk'uko muri kubireba. Si ibyo gusa rero, kubera yuko ifite na annexe, ifite annexe, twavuga yuko ifite icyumba twakwita icy'umukozi, stock, igikoni cyo hanze na douche na toilette byo hanze kabisa. Iyi nzu ikaba ari inzu y'icyitegererezo rwose, ari inzu nziza iri muri karitsiye nziza yo kurereramo, kandi iyi nzu ikaba ishaka nyine miliyoni 85 zonyine. Ni inzu ifite kandi parking nini ihagije ndetse na jardin, kubera yuko iyi nzu ifite ikibanza kinini, yubatse mu kibanza kinini gifite ubuso bwa metero kare 374. Urumva ni hafi 400, akaba ari ikibanza kinini rwose gituma iyi nzu iba ari nziza, ari inzu iri muri karitsiye nziza. Miliyoni 85 zonyine ubuze ugura inzu y'ibyumba bine, douche na toilette ebyiri, salon, salle à manger, igikoni cyiza kiri moderne ndetse na annexe. Niba wakunze iyi nzu rero, waduhamagara kuri nimero zacu mumaze kumenyera muri benshi, arizo 0788486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kubera ko ushobora no kudusanga ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu, arizo Instagram, Facebook page, Twitter cyangwa se X, TikTok, channel ya WhatsApp dufite, mbese zose zose zose. Ni karibu cyane rero iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami. Komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner, ukoreshe ya ukande ku kazogera, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Ni karibu cyane, tubaye ikaze. Ciao ciao.